Haleluya, haleluya! Imana ishimwe, icyubahiro n'ikibe cy'Imana. Ndagusoje nkwifuriza umugisha w'Imana, ukuboko kwiza kw'Imana kuboneke ku buzima bwawe, wowe n'abawe bose. Imana ikwishimire. Byuka urabagirane, kuko umucyo wawe uje kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba burasiye. None turi ku wa mbere, itariki yo ni iya 13, ukwezi ni ukwa kane, umwaka ni 2026. Byuka urabagirane, kuko umucyo wawe uje. None turasoma mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya, ibice byaho ni 41. Turasoma duhereye ku murongo waho 8. Imana igiranye isezerano nawe uyu munsi, kandi iryo sezerano ni ntakuka, ni isezerano ry'imbaraga, ni isezerano rigiye kukuvana ahantu wari umaze iminsi, aho wari umaze iminsi Imana ikuvanyeyo. Yesaya, ibice byaho 41, umurongo waho w'8, haranditse ngo: "Ariko weho, Isiraheli umugaragu wanjye, Yakobo natoranyije, rubyaro rwa Burahamu inshuti yanjye, wowe nahamagaye nkagukura ku mpera z'isi no mu mfuruka zayo, nkakubwira nti: 'Uri umugaragu wanjye, naragutoranije, sinaguciye. Ntutinye, kuko ndi kumwe nawe, ntukihebe, kuko ndi Imana yawe. Nzajya ngukomeza, ni koko nzajya ngukomeza ngutabara, kandi nzajya nkuramiza ukuboko kw'iburyo ariko gukiranuka kwanjye. Dore abakurakariye bose bazakorwa n'isoni bamware, abagutonganya bazahinduka ubusa ndetse bazarimbuka. Abakugisha impaka uzabashaka ubabure, kandi abakurwanya bazahinduka ubusa babe nk'ibitariho, kuko njyewe Uwiteka Imana yawe nzagufata ukuboko kw'iburyo, nkubwire nti: 'Witinya, ndagutabaye. Oh, witinya Yakobo wa munyorogoto we, namwe bagabo b'Abisiraheli, ni njye uzagutabara.'" Cyubahiro n'ikibe cy'Imana, izina ry'Imana yacu nirishimwe. Uyu munsi Imana igiranye isezerano nawe: "Ariko weho, wowe Isiraheli." Ni wowe ubwirwaho nkurikiye mama, wowe wa mupapa we, wa mumama we, wa musore we, wa mukobwa we, aho uherereye hose mu nguni enye zose z'isi. "Ariko weho, Isiraheli umugaragu wanjye, Yakobo natoranije, urubyaro rwanjye, Aburahamu nshuti yanjye." Haleluya! Ijambo ririmo hano uyu munsi, muri iyi saha yo kubyuka ukarabagirana, umva Imana uko ivuze. Iravuze ngo: "Inshuti yanjye." Ijambo ryitwa kuba inshuti y'Imana, umva icyo kintu. Umva, kuba inshuti y'Imana birenze kuba wabaye umwana, birenga none ugeze aho uba inshuti y'Imana. "Wowe nahamagaye nkagukura ku mpera z'isi no mu mfuruka zayo, nkakubwira nti: 'Uri umugaragu wanjye, naragutoranije, sinaguciye.'" Haleluya! Imana yaragutoranije. Abantu iyo bakureba babona nta mumaro, bakareba bakavuga bati: "Si uyu nguyu nta cyiza cyamuvaho, mbese ni iki cyamuturukaho cyiza?" Ariko Imana yo iravuze ngo: "Naragutoranije." Ngo ni uko ngo ikuvana mu mpera, ngo irakubwira ngo: "Haleluya," ngo: "Naragutoranyije, sinaguciye. Ntutinye, kuko ndi kumwe nawe, ntukihebe, kuko ndi Imana yawe." Umva, Imana igiranye isezerano nawe, niyo yonyine yirahiriye, si njye mbivuze. Aha iravuze ngo: "Ntutinye, ntutinye." Umva, hari ibintu byari bigutinyishije, hari ibintu byari biguteye ubwoba, ariko noneho Imana iravuze ngo: "Ntutinye, ntutinye, ntutinye." Uyu munsi ku wa mbere, iki cyumweru gishya utangiye, izi tariki 13, Imana iravuze ngo: "Ntutinye." Imana iravuze ngo ntutinye kuko ndi kumwe nawe. None wumva icya kabiri, ntukihebe kuko ndi Imana yawe. Icya gatatu, nzajya ngukomeza. Haleluya! Nzajya ngukomeza. Hamwe wari utentebutse, Imana iragukomeje. Hamwe wari ubuze imbaraga, Imana iguhaye imbaraga. Hamwe wari ubuze ubushobozi, Imana iguhaye ubushobozi. Iravuze ngo nzajya ngukomeza, ni koko nzajya ngutabara. Haleluya! Imana izajya igutabara, igutabara amaboko y'ababisha, igutabara amaboko y'abagome, igutabara amaboko y'abarozi, igutabara amaboko y'abakonikoni. Imana izajya igutabara. Iravuze ngo nzajya ngutabara kandi nzajya nkuramiza ukuboko kw'iburyo, ariko gukiranuka kwanjye. Oh, Imana ishimwe! Ngo nzajya nkuramiza ukuboko kw'iburyo, ariko gukiranuka kwanjye. Ariko Mana, umva mvugane nawe. Hari umuririmbyi waririmbye igihimbano cy'umwuka, aravuga ngo abari mu mababa y'Uwiteka, ngo nawe isi yahinduka twebwe turashinganye. Umva nkubwire, mvugane nawe, nawe isi yakwikoroga ikicanga, ibintu bigahinduka, ibiciro bigahenda ku masoko, essence ikazamuka, ibintu byose bikazamuka bigahenda, amafaranga akabura, twebwe turi abana b'Imana, turi abana bo mu bwami. Nawe isi yahinduka twebwe turashinganye. Reka nkubwire, uri umwana w'Imana. Umva yuko ibibazo byose ugira uri mu bwami bw'Imana. Ibibazo rero wagira uyu munsi, kwa Data bazajya bakurwanirira, kwa Data bazajya bakurwanirira intambara. Nawe isi yahinduka twebwe turashinganye. None rero ngo dore abakurakariye bose, umva ariko noneho umva akantu, ikintu gikomeye cyane, ngo abakurakariye bose. Imana irabizi ko hari abantu bakurakariye. Imana irabizi ko hari abantu bakurakariye. Imana irabizi ko hari abantu bakureba nabi. Imana irabizi ko hari abantu bakureba ijisho ribi. Oh my God! Hari abantu bakureba ijisho ribi, hari abantu bakurakariye. Ariko noneho Imana ifashe ba bantu bari bakurakariye, ibakojeje isoni. Iravuze ngo bazakorwa n'isoni. Si ugukorwa n'isoni gusa, ahubwo ngo bamware. Haleluya! Ngo abagutonganya bazahinduka ubusa imbere, bazahinduka ubusa ndetse bazarimbuka. Umva, abantu bose bagutonganyaga bazahinduka ubusa. Abo bantu bagutonganyaga babe nk'ibitariho, kuko njyewe Uwiteka Imana yawe kwivuze, nzagufata ukuboko kw'iburyo nkubwire ntiwitinya. Haleluya! Nzagufata ukuboko nkubwire ngo witinya, ndagutabaye. Witinya Yakobo wa munyorogoto we, namwe bagabo b'Abayisiraheli, ni njye uzagutabara, niko Uwiteka avuze, niko Uwiteka avuga, kandi ni Uwera wa Isiraheli, Umucunguzi wawe. Imana y'amahoro ishimwe cyane. Akira ubutabazi. Andika muri comment uti nonaha nakiriye ubutabazi. Imana ije guca agasuzuguro, niko ivuze. Imana iciye agasuzuguro, Imana ikuyeho ubwibone abantu bari barakwishyizeho hejuru. Imana imanuwe no guca agasuzuguro, Imana imanuwe no kugukuraho uburetwa. Wari warashyizwe hasi, urakandagirwa, abantu baragukandagira, abantu bagukorera ibyo bishakiye, ariko ako gasuzuguro Imana iragaciye. Yewe Yakobo we, yewe mama, ntabwo nzi izina ryawe ariko rishyiremo, Imana igukuyeho agasuzuguro, Imana iragutabaye, niko ivuze. Akira ubutabazi. Andika muri comment uti nakiriye ubutabazi kandi nakiriye kurengerwa rwose. Ndagushima Mana ko utabaye ubwoko bwawe, ndagushima ko urengeye ubwoko bwawe, ndagushima ko uzanye amahoro, ndagushima ko uzanye ibyishimo, ndagushima ko uzanye umugisha, ndagushima ko uzanye ihumure. Mana, icyubahiro n'ikibe cyawe. Ndagushima ko uze gukora ibikomeye, kandi ndagushima Mana ko uhagurukije abantu bawe bari bamaze igihe baricajwe hasi n'imbaraga z'abadayimoni, bari baramanikishijwe amaboko n'imbaraga z'umwijima. Ariko Mana, urakoze kutabaye kandi ukuyeho agasuzuguro n'uburetwa, ugatanga amahoro. Kandi Data Nyiringabo, wibutsa abakwiringiye kandi bakakunambaho. Icyubahiro n'ikibe cyawe. Urakoze Yesu Kirisito, amen. Mana iguha umugisha. Sharinga iri sengesho rigeze ku bantu batanu, nabo bahabwa umugisha. Ubu buhanuzi burihutirwa cyane. Bwoherereza inshuti yawe, nawe yumva icyo Imana ivuganye nawe. Umva, mwoherereze nawe yakira ihumure ry'Imana, yakira ubutabazi bw'Imana. Ukibikora, umugisha w'Imana ukubeho. Nukore subscribe niba utarayikora. Ukiyikora, Imana iguha umugisha. Kanda like, comment. Imana y'amahoro iguha umugisha. Byuka urabagirane, kuko umucyo wawe uje kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Shalomu, shalomu. Umugisha w'Imana ukubeho.